Rwakazina Marie Chantal, umuyobozi w'umujyi wa Kigali, niwe mutumirwa wacu uyu munsi mu kiganiro The Interview. Ku myaka 45, arubatse, afite abana babiri. Yakoze mu nzego zitandukanye z'imiyoborere, nubwo yahoranye inzozi zo gukora ikintu cyafasha igihugu cye. Ngo ntiyarotaga ko azabinyuza mu kuyobora umujyi wa Kigali. Inzozi zo kuba meya w'umujyi wa Kigali, ndumva ntarazigize cyane. Ariko inzozi zo kugira icyo marira igihugu cyanjye n'abaturage bagituye zo narazihoranye. Tariki ya 25 Gicurasi mu mwaka w'2018 nibwo yatorewe kuba meya w'umujyi wa Kigali. Kuva icyo gihe hari uko yabonye umujyi wa Kigali bitandukanye n'ibyo yabonaga mbere yo kuwuyobora. Nayobora umujyi nari nzi ko umujyi uteye imbere cyane mu by'isuku. Ariko naje gusanga ko nibyo tuvuga ko ari byiza nk'abaturage, ariko iyo uri umuyobozi ugenda ufunguka amaso ukabona ko ushobora gukora noneho byiza kurushaho, niba wari ku mwanya wa kabiri cyangwa uwa mbere ukaba n'uwa mbere udashyikirwa. Ubu umujyi wa Kigali utuwe n'abaturage basaga 1,200,000. Ese ko biyongera umunsi ku wundi, ubuyobozi bwawo bufite gahunda ki ngo bose babeho neza? Tugamije kugira umuturage w'umujyi wa Kigali utuye neza kandi ugerwaho n'ibikorwa remezo byose bisabwa kugira ngo umuntu yitwe ko atuye neza. Ese bizagerwaho bite? Muri iki kiganiro, meya w'umujyi wa Kigali Madame Rwakazina Marie Chantal yabigarutseho, atubwira cyane cyane kuri gahunda zihari mu bikorwa remezo n'imibereho myiza. Mbahaye ikaze. Nakoze cyane kuduha umwanya mu kiganiro The Interview, mukemera kutwakira. Koze namwe kodi. Yego, mu gutangira ikiganiro na ni meya w'umujyi wa Kigali abadukurikiye twabibabwiye, ariko by'umwihariko mwatubwira muri make meya ni muntu ki? Nubwo bitoroshye kubivuga mu magambo make ariko biroroshye cyane. Meya umudamu witwa Marie Chantal Rwakazina, ufite imyaka 45, yagira imyaka 46 mu kwa gatanu. Ndubatse, mfite abana babiri, umuhungu w'imyaka 13 n'umukobwa w'imyaka 9. Abamaze imyaka igiye kugera kuri 20 nkora, aho natangiye nkiri muto ndi umwarimu muto muri kaminuza, ubundi nkora mu ishyirahamwe ry'uturere n'umujyi wa Kigali mbere yo kujya gukora mu ishami rya UN rishinzwe iterambere UNDP, maramo imyaka nk'5 mbere y'uko ntorerwa kuyobora umujyi wa Kigali. Ibindi mu byo nkunda igihugu cyanjye, nkunda Abanyarwanda, nkunda kubabona bateye imbere bameze neza. Hanyuma mwize ibijyanye n'ibiki hehe? Nize muri universite nize ibijyanye n'ubukungu economy muri bachelor's degree, ubundi muri master's ni ibijyanye n'iterambere development studies. Ayo mashuri mfite. Yego, mwakuriye hehe? Tubwire gato ku buto bwanyu. Navuga ko nakuriye mu Rwanda kubera ko niho maze imyaka myinshi yanjye y'ubuzima. Namaze imyaka 20, ngiye kuba 25, nkabara naratashye mvuye i Burundi. Icyo gihe nari mfite imyaka 20. Iyo rero birahagije kugira ngo uvuge ko nakuriye mu Rwanda. Mu kwezi kwa gatanu muratorwa kuyobora umujyi wa Kigali, hagiye gushira umwaka, niko twavuga amezi yenda kuzura umwaka. Niki gishimisha mu kuyobora abanyamujyi, abanyakigali nk'uko babita, mu gihe mumaze? Yego, igishimisha mu kuyobora abanyamujyi ni ukuyobora abantu musanzwe muziranye nanjye kubera ko uyu mujyi nawutuyemo. Sinavuga ngo amakuru y'umujyi yose nabaga nyazi nk'ayo nzi ubu, ariko byinshi mu bibera mu mujyi nari mbizi. Ikindi kiba cyiza mu kuyobora umujyi wa Kigali ni uko umujyi wa Kigali ubamo abantu bajijutse benshi. Ikindi ariko cy'umwihariko kidasanzwe ni uko umujyi wa Kigali ucumbikiye ubuyobozi bukuru bw'igihugu. Ubuyobozi bukuru bw'igihugu ndavuga na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Umuntu akavuga ko atari inshingano zo kuyobora umujyi, rero ntabwo umuntu aba azi
abazihariye abazisangiye nabo bayobozi bakuru ahubwo banakureberera bakaguha n'umurongo bakagufasha bagutera inkunga muri ibyo byose ariko mu gihe mumaze n'ubundi hari n'ikivuna kubera ko ari abanyamujyi wenda rimwe na rimwe kumva ibintu nk'uko mubishaka n'urugero ndi gutanga ariko niki kigoye noneho kigoye mu mujyi nuko nubwo ari umujyi muto ugeranyije n'indi mijyi umujyi ugira amakuru menshi ugira n'ibintu byinshi umujyi niwo ubamo ubucuruzi bunini niwo ubamo inganda nyinshi niwo ubamo amabanki menshi mbega kugira ngo uyobore ugomba kuba ufungutse ufite n'ubumenyi butandukanye utanabugira ukagira benshi babigufasha kugira ngo bagutere inkunga banaguhugure bagufashe kwita kuri ibyo bintu byinshi bibera mu mujyi ibyo rero biragora ariko ni na challenge nziza ni ikintu cyiza umuntu yigiramo uko natangiye ibyo natangiye nzi hashize amezi 8 ntabwo ari komeza ubumenyi bw'umujyi wa Kigali ndetse n'undi mujyi uko waza umeze uko ariko kose bugenda bwiyongera hari ibyo mwabonye byabatunguye bitandukanye n'umunsi mu bavuga yuko mwatorewe kuyobora umujyi ibyo mwatekerezaga ko ari byo mugiye guhura nabyo ariko wabigeramo ugasanga bitandukanye n'uko wabyibwiraga nasanze ntarayobora umujyi nari nzi ko umujyi uteye imbere cyane mu by'isuku mu mujyi w'isuku Kigali nk'umujyi w'umutekano ntabwo mvuze ngo nasanze bidahari nasanze kuko duteye imbere ariko nasanze hari intambwe zishoboka guterwa kurushaho iyo rero umuturage usanzwe urabibona ukumva ari ibyo bihagije ariko naje gusanga ko nibyo tuvuga ko ari byiza nk'abaturage ariko iyo uri umuyobozi ugenda ufunguka amaso ukabona ko ushobora gukora noneho byiza kurushaho niba uri ku mwanya wa kabiri cyangwa uwa mbere ukaba n'uwa mbere udashyikirwa umujyi wa Kigali ufite iterambere mu mezi agera ku 8 mumaze hari icyerekezo umujyi wa Kigali hari gahunda nyinshi zitandukanye no mu buryo butandukanye reka duhere wenda nko ku bikorwa remezo ni umujyi utandukanye n'indi mijyi iwunganira mu bijyanye n'ibikorwa remezo birahari ariko hari naho bitaragera cyane nko mu mirenge yunganira umujyi mutubwire gato kuri gahunda zihari muri uyu mwaka abaturage kenshi barabaza batese bigeze he amazi aracyari make bamwe barayabonera umunsi umwe mu cyumweru ibijyanye n'ibikorwa remezo bihagaze bite tugamije kugira umuturage w'umujyi wa Kigali utuye neza kandi ugerwaho n'ibikorwa remezo byose bisabwa kugira ngo umuntu yitwe ko atuye neza ni ukuvuga ngo afite inzu nziza ageriwe ku buryo bworoshye ibikorwa remezo by'imihanda na transport ashobora kugera nubwo haba hari umuhanda wa kaburimbo ashobora kugera iwe bimworoheye ubundi ni umuturage ufite amazi ufite umuriro bigera mu nzu iwe ibyo nibyo twifuriza umuturage wa Kigali uwo ari we wese mu buryo bwo kubishyira mu bikorwa rero ntabwo byashyirwa mu bikorwa icyarimwe byose niyo mpamvu haba gahunda umuntu akavuga ati mfite Kigali igizwe n'imirenge 35 nihaye umuhigo ko buri mwaka hazaba hari imirenge ibiri ifite abaturage bose bafite amazi mu myigihe cy'imyaka 5 nzaba nzi neza ko bose bamaze kugerwamo n'amazi umuntu akabiha gahunda iyo gahunda rero ntabwo yizana nanone ngo twe nk'abakozi n'abayobozi b'umujyi wa Kigali twicare twiherere tumenye ibigomba gukorwa birategurwa bigashyirwa mu gishushanyo mbonera igishushanyo mbonera ni igishushanyo kigena imiturire kigagena n'ibikorwa remezo bijyanye n'iyo miturire niba ubu dufite igishushanyo mbonera kigeza muri 2050 bikaba bigaragara ngo intego twihaye muri 2050 ni intego imeze ite ariko muri rusange ni ya ntego ivuga ngo umuturage wese w'umujyi wa Kigali atuye neza agiriwe ku buryo bworoshye afite amazi afite umuriro
ntabwo niriwe njya mu by'amashuri n'ivuriro kuko byose ni ibikorwa remezo na za serivisi uwo muturage abakeneye uyu munsi abaturage hari imirenge muri 35 igize umujyi wa Kigali imwe itarabona amazi imwe itarabona umuriro imihanda n'ibindi bikorwa remezo hari nk'umurenge wa Mageragere nta muhanda hari imihanda iteganywa gukorwa ibyo ni ibibazo babaza avuga ko bemerewe hashize imyaka ariko umuturage abashaka igisubizo kivuga ngo wenda dufite kugeza ryari yego umujyi wa Kigali ni umujyi uri hutezwe imbere ariko uhereye ku mateka yawo ya kera ntabwo ari umujyi mushyashya wahimbwe ni umujyi wari uteye uko wari uteye ahubwo abantu bagenda bateza imbere bahereye ku byo basanze nibyo bigenda byongerwaho ubundi kugira ngo ibikorwa remezo biboneke bijyane n'imiturire bigomba kuba bifite bikagendera muri gahunda umuntu akavuga ati muri iyi myaka ibiri itangiye ntabwo mvuga ko ari uku bimeze wenda niko byari bimeze mu myaka itanu ishize muri iyi mirenge 35 reka dutuze neza muri iyi mirenge ine yaha kuri plateau n'imirenge ikurikiyeho tuhatuze neza dushyireho n'ibikorwa remezo bijyana nabyo umwaka wa kabiri twongereho imirenge runaka yo muri Kicukiro Nyarugenge Gasabo ariko iyo mirenge twemeje no gutuza bijyaniranye n'uburyo dufite bwo gushyiraho ibikorwa remezo ibyo rero uko byagenze kera Kigali yasanzwe ituye mu buryo butagaranye niko nabivuga harimo hari imiturire wenda hatari ibikorwa remezo hari ahandi wenda hanyura ibikorwa remezo byambukiranye ahantu ariko imiturire yaho itanoze isabwa kunoza ibyo rero habaye gahunda yo kubanza kubinoza bavuga ngo ha naha inganda aha naha ubucuruzi aha naha amazu maremare ashobora kujyamo za office noneho ibyo iyo bimaze kuyinoza kuyiha gahunda ukagenda uvuga ngo ubushobozi noneho mfite bw'ibikorwa remezo aha hantu natuje neza biragerayo bite bikagenda bikurikira bijyanirana nabyo muri iyo gahunda rero usanga uko Kigali iteye n'uko yaje kumera hari uduce imiturire yabaye cyangwa yari hari no kuva kera ariko ibikorwa remezo byari bitaragerayo wenda abantu bakagenda nabyo babyubaka mu byiciro bavuga reka wenda tugana Mageragere ariko tubanze tunoze umuhanda ugera mu cyiciro runaka ugana icyiciro cya kabiri Mageragere noneho dushyizeho na gereza tuzagera kuri gereza ryari bikaba mu byiciro ariko ibyo uko nabivuze ahantu hose hatuye umuntu ni ingamba ihari wenda ntateguye kugira ngo mbasobanurire neza ngo ni umwaka runaka ariko ahantu twemeje tuzi neza ko hatuye abantu hagomba kujyayo na serivisi zijyanye n'imihanda zijyanye n'uburyo bwo gutwara abantu zijyanye n'amazi n'umuriro ndetse n'amashuri n'amavuriro abantu bakwivurizaho ibyo birajyana n'igishushanyo mbonera imiterere y'umujyi wa Kigali bikurikije igishushanyo mbonera imyubakire nka kimwe mu byo mukomoje ariko binajyana n'ubundi n'ibikorwa remezo kubaka inzu zo guturamo n'ibindi bisanzwe biracyagaragara ko hari abantu bubaka mu kajagari kandi hari ubuyobozi hafi aho n'ikibazo abantu bakunda kugarukaho bigakomeza cyane mu mujyi wa Kigali inzego z'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bukemerera umuntu kubaka kubera ko hakivugwamo ruswa ibi bintu murabizi yego imiturire y'akajagari dufiteho n'ikibazo giremereye cyane muri Kigali ntabwo ari akajagari kariho kubakwa ubu ntabwo mvuga ko mpakana ko wenda ako kajagari kadahari ariko hari utujagari tumaze igihe twa Nyamirambo two kuri iyi misozi miremire ya Rebero na Jari na Mont Kigali utwo nitwo tujagari naremereye cyane umujyi wa Kigali kuko natwe tugomba kuduhindura muri ya gahunda yo kugira umuturage wa Kigali utuye neza ugirwaho n'ibikorwa remezo na kumenyesha ko 34%
ya ry'ingo zituye mu kaja mu tujagari iherereye hano muri Nyamirambo muri Nyarugenge hanyuma harabandi batuye mu kajagari ubo rero gahunda yabo iranoroshye kuko henshi usanga tujagari twacu tugerayo amazi n'umuriro banabifite ikintu kigorana ni imihanda iganayo mu hagati mu ntuzi kugira ngo izo rero iyo niyo gahunda ihari tutagize abo twimura cyangwa duhohotera keretse wenda aho hantu imihanda izanyura kugira ngo n'izindi serivisi zibagereho buriya iyo umuntu atagira umuhanda ntagira bisi arabanza akazamuka agasaza akajya gutegereza bisi kure iyo atagira umuhanda inkera gutabara ntimugeraho iyo atagira umuhanda cya kimodoka kiza gufata umwanda ntikihagira ugasanga bigize akantu k'akajagari kagira n'umwanda kagira n'abantu bafite uko bateye kubera ko batagerwaho n'ibikorwa remezo ubwo rero gahunda ihari niyo gahunda ihari y'abatuye nabi abatuye mu bishanga abatuye ku misazi bo n'ukwimuka kugira ngo turamire ubuzima bwabo ariko nanone kugira ngo ibyo ari ibishanga ari imisozi yahagombye kuba ibiti igire bishyigikirwe aho kugira ngo hatureho abantu bashobora kuhaburira ubuzima utujagari rero turiho twavuba duhereye kuri ruswa byo ni ibintu tutemera ntabwo simvuze ko tutemera ko bidahari ni ibintu bitemewe ni ukuvuga ngo umuturage wo muri Kigali n'umuyobozi ureberera ibyo bintu nawe aba ari mu makosa akwiye guhanwa nkaba rwose nafatiraho nkanasaba ko kubera ko ibyo bitemewe ari umuyobozi mugenzi wanjye ari umuturage kugira ngo atubere ijisho ako kajagari katari ka kandi tumaze imyaka tukiriho turwana nako yo kuvugurura ariko ako gashya ko tukarwanye ahubwo abantu bature neza bature n'ahabugenewe ariko nk'abo muvuze bari ako kajagari gasanzwe cyangwa kakera ni ibyo bigenda bigahinduka mu manegeka nk'uko imvugo yamaze kumenyerwa ariko uyu munsi turacyabona imvura iragwa cyane cyane nikunda kubigaragaza iyo turi mu gihe cy'imvura aho ayo mazi abura hanyura agatoborera mu mazu y'abantu cyangwa za ruhurura ibyo byose abo bantu bataragiye bemerewe kuyasana gusana amazu cyangwa kubakira n'ubundi kuri ka kajagari ndetse n'ibintu bizarangira ryari iyo gahunda mutubwiye ko ihari ni ryari byaba byakemutse nk'uko nari maze kubivuga utujagari twose ntabwo turi mu manegeka hari utujagari tutari mu manegeka utwo tujagari two gahunda ni ukudushyiramo imihanda ku buryo za serivisi zigera ku bantu hanyuma nitumara gushyiramo imihanda tukabasaba nka Nyamirambo muzi ko n'ibintu byo gushyiramo imihanda hasi mu Biryogo harimo na Gatare ho harimo na proje yo gushyiramo imihanda iyo umaze gushyiramo imihanda buriya na ba nyiri ibibanza baribwiriza bakahubaka neza kurushaho cya kindi cyo kuvuga ngo mba mu kajagari niturire uko nshaka kikavaho ahubwo bagashaka no gutura neza icyo mwarimu wabajije cyo mu manegeka cyo kiracyitandukanye mu manegeka abantu bagomba kuvamo ariko buriya kugira ngo umuntu umwimure yaratuye ave ahantu agomba kugira ahandi ajya umweretse kugira ngo atajya gutegera akajagari ahandi cyangwa ngo atajya kubaho ubuzima bubi ahandi niyo mpamvu hari igihe bakwemerera niba batirigurutse n'umuyaga kurisubizaho bitari ukuvugurura ngo uve kuri rukarakara ujye ku matafari ahiye ariko ni ukugira ngo nibura iryo joro cyangwa amajoro abiri wongere ubone aho kurara ntabwo tubyita gusana kandi ubisabira uruhushya bikaba gusana byoroheje bitari bya bindi bizakubuza no kuhava gahunda rero irahari ndetse nta nubwo umujyi wa Kigali uyirimo wonyine kuko kwimura abo bantu mu manegeka birimo kurengera ibidukikije turimo muri gahunda na minisiteri yo kurengera ibidukikije minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu iyo gahunda rero imeze nk'iyo akenshi na biro ya premier ministre irabikurikirana ngo idukorere coordination bose minisiteri y'ibidukikije iteganya ibiti n'uburyo bwo kwimura abantu ku buryo iza kuri iyo misozi miremire hazongera hagaterwa ibiti mu bishanga hakongera hagakorwa neza umujyi wa Kigali mu buryo bwabo bafite n'uturere tuwugize
nabo bateganya muri gahunda byaba ibyo kongera gutera ishyamba no gukora neza ibishanga ariko na gahunda zo kwimura abantu buke buke kuko byose bikenera uburyo bw'amafaranga ni gahunda nini tutamenya ngo ni ryari bibi buriya dufite gahunda y'iterambere y'igihugu turimo ya 2024 nta gahunda yuko umunyarwanda umererwa neza irenga icyo gihe bibaye kera byaba muri 2024 kuko icyahizwe nuko muri icyo gihe nibura umunyarwanda azaba afite urugero rw'imibereho rwiza ubwo rero biriya byo gutura mu misozi byo gutura mu bishanga byo gutura nabi byo ntabwo birimo ibyo gutura hari imirenge minini umujyi wa Kigali ufite isa nkaho hari ibyaro yegereye izindi ntara z'u Rwanda usanga abantu bagiye guturayo ikibazo kinini gihari Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yarabigaragazaga mu minsi ishize ubutaka bwo guhingaho buri kototerwa bukubako hamazu cyane muri iyi mirenge yo mu nkengero z'umujyi wa Kigali itandukanye hose mu turere twose ibi byo murabizi yego turabizi kandi turimo turashaka uburyo tubikemura igishushanyo mbonera ngira ngo ntabwo nabibabwiye kiriho kiravugururwa muri bimwe biriho bivugururwa nibyo nababwiye byo kugishyira mu bikorwa ku buryo mu byiciro tutagishyiriye mu bikorwa icyarimwe ngo niyo ngiyo hafi ya za Rulindo twemerera abantu ko bahatura n'ubutaka wenda bwo guhinga ifunguro ryari bihingwa byari kutugaburira biburaho bihingwa ahubwo abantu bajye batura ahantu hegereye ibikorwa remezo ariko hagire ahandi nyuma hakomeza hagakorwa ibikorwa byo guhingwa iyo ni imwe muri gahunda ihari ijyana n'ishyirwa mu bikorwa ry'igishushanyo mbonera kugira ngo icyo cyo guhinga no kugaburira abaturage b'umujyi wa Kigali cyagume ikindi gihari ni ibishanga hari ibishanga bimeze neza byahingwa ibyo nabyo dufatanyije na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi dufite gahunda yo kubimenya tukabikora gahunda yo kubivugurura kugira ngo bigire amazi meza ashobora kuduha imbuto umusaruro w'imbuto n'imboga abanyakigali bakenera igishushanyo mbonera kiriho kirabireba byose kitafashe Kigali nkaho gutura gusa ariko kitaho n'izo activities zindi zo guhinga zikenewe kugira ngo zigaburire abantu natubwira bo muri make ibiri kuvugururwamo ni uko bizakorwa mu byiciro bizaba bimeze bite igishushanyo mbonera kigira ibice byinshi kigira imiturire iyo miturire nubwa gahunda ninini ubwayo kikagira imihanda kikagira uburyo bwo gutwara abantu n'ibintu kikagira gusigasira ibidukikije kikagira n'igice cyo kugira umujyi mwiza wishimiwe ukururana ba mukerarugendo ibyo ni ibyiciro byo buri gahunda buri cyiciro cyose gifite kiriko gukorerwa mu mavugururwa wenda make cyangwa menshi bijyanye na n'uburyo icyiciro cya mbere cy'igishushanyo mbonera cyashyizwe mu bikorwa ariko buri kimwe cyose kiriho gikorwamo amavugurura kandi gifite gahunda ndende yo kugeza mu mwaka wa 2025 kuvugurura bijyana no kuba abaturage bavuga bati umujyi wa Kigali hari uwo twari tuzi hari umushya iyo haje igikorwa gishya cyo kuvugurura ibyari bisanzwe duseye ibyo twari dusanganywe tugashyiraho ibindi iyo hakozwe gahunda gutyo nibyo inzego nyinshi zijyamo zikareba igikenewe n'igikwiye ariko kureba umutungo wagiye ku bya mbere hakaza n'ibya kabiri biri bukureho bya bindi bya mbere nabyo byari byakozwe ni amakosa aba yagaragaye mbere cyangwa n'ibyibagiranye biba byagaragaye no mu yindi mishinga itandukanye iyo haje gusenya cyangwa ibyo ntabwo twari kubyita kuvugurura twari kubyita gukosora kuvugurura kandi ni nabyo ubu biba ntabwo nta kintu bizasenya ahubwo bizafasha ko ishyirwa mu bikorwa by'igishushanyo mbonera riba ryiza kurushaho kandi ritagira n'uwo ribangamira icyo turiho twitaho ubu ni ukwakira ibitekerezo by'abaturage tukavuga ese
ahantu ko hari hateganyirijwe imiturire muri uyu murenge wa Jabana hose murabyishimiye nuko bimeze batoya ati bundi Jabana yarahingaga ikagaburira iki gice murumva se byanga ati turumva iki gishanga n'umusozi ukegereye byakagombye gukomeza bikaba ibyo guhinga gutura bikaba hanga ibyo nibyo turiho dukora tutavugurura ngo dusenye aho bubatse ngo tubwire mu mushyire hasi noneho hagiye gishanga hagiye guhinga ariko tugira ngo ishyirwa mu bikorwa ryihute kandi abantu baryibonemo kubera ko turi buze tuzabe twabasabye ibitekerezo byabo ikindi wenda bakavuga bati aha hari inyubako zo kuri uru rwego mukaganira mutese urumva wa nawe ushoboye kuyubaka ati nayubaka ariko mumpaye igihe runaka tireka noneho aho kugira ngo tukwimure tuvuge yuko ubu bushobozi utabufite wowe ko wiyemeje ko munyuma y'imyaka ibiri cyangwa itatu nawe wowe uzaba warugezeho dusinyane kontra wubake mu rwego rwawe ugende utera imbere kugira kuri rwa rwego inyuma y'imyaka itatu dushaka muri yashyirwa mu bikorwa na gahunda y'ishyirwa mu bikorwa ubikore mbega n'ibyo bintu ni yikwakira ibitekerezo by'abaturage no kunoza uburyo bw'ishyirwa mu bikorwa y'ishushanyo mbonera kugira ngo gishyirwe mu bikorwa ku buryo bwihuse kandi kitagize uwo kibangamira ni ibiki n'izindi gahunda zihari cyane mu kunoza uburyo bwo gutwara abantu n'ibintu mu mujyi wa Kigali kuko nayo ni gahunda ihari kandi ikunda kugaragara n'ibibazo byinshi tugiye kuvuga imodoka zikiri nke gutinda abanyeshuri bajya ku mashuri n'abakozi bajya ku kazi mu gitondo ibyo ngira ngo nabivuze turifuza umujyi wa Kigali utuwe n'umuturage utuye neza ugerwaho n'ibikorwa remezo ushobora no kugera iwe ku buryo bwihuse ubwo rero nashyizemo uburyo bw'itwara ry'abantu mu mujyi wa Kigali nta rwose ikibazo kirahari kiranagaragara ngira ngo muri iyi minsi n'abaturage bamaze iminsi babitugezaho ku buryo bugaragara gutwara abantu n'ibintu bijyanye n'imiturire nk'uko nabibabwiye icyambere cy'ikibazo cyari kirimo ni uburyo umujyi wa Kigali utuwe mu mpande zawo zose kandi umunyarwanda cyane cyane umuturage w'umujyi wa Kigali amaze gusobanukirwa ko afite uburenganzira bwo kugenda neza akagera aho atuye cyangwa akora ku buryo bworoshye ni n'ikintu cyiza ko biradufasha bituma twe nk'abayobozi tutirara cyangwa ngo dusinzire bahora batwibutsa ko bagomba kugerwaho n'ibikorwa remezo n'uburyo bwo kugenda bwiza icyo ni cyambere ubwo rero birasaba ngo abantu bashyireho gahunda bavuge ngo imiturire ni uko ituye uburyo dufite bw'amabisi n'amakampanizi ni ubu ngubu twabigenza gute ngo duhuze ibyo bintu bibiri mu myaka yashize habanje kugaragaramo akajagari aho umuntu yagiraga bisi yabaga afite uburenganzira bwose nyiri bisi cyangwa kwasera uburenganzira bwo kugutwara cyangwa ntagutware cyangwa akagusiga agahindura akajya ahandi ahamunogeye aha akajya ahari abagenzi ahari kaburimbo horoshye ahatari abagenzi ahatari kaburimbo cyangwa hagira abagenzi bake ntagiyeyo gahunda ngira ngo muzi yatangiye no kuvuga ngo ubu kuva uyu munsi Kimironko yaba kure itaba kure yaba nko kaburimbo itaba nko kaburimbo iyi niyo linye yawe irimo kampani runaka ibyo birakora binakorwa neza ikindi cyabaye cya kabiri ni uburyo bw'uburenganzira bw'umuntu ufata ziriya za bisi uburyo bwo gutwara abantu mu buryo bwa rusange aho ibiciro nyiri bisi yabyongeraga akabigabanya akanga amafaranga umuhaye yakugeza imbere yakubwira ati ongera kuba kabiri cyangwa ndagushyira hanze ibyo nabyo bikorerwa gahunda iriya ya karte tap and go ugashyiraho amafaranga yawe ukabuzi ngo ni urugendo n'uru ukishyura nta muntu witambitsemo hagati ukubwira ko bisi zabuze cyangwa zabonetse agashyiraho ibiciro uko yishakiye iyo ibindi ntambwe ubu iki kibazo dufite gikomeye ni uguhuza umubare w'abakenera za bisi n'umubare w'ibinyabiziga byo kubatwara mu gihe abo bantu bari benshi mu gihe cyo kujya ku kazi cyo kuva ku kazi nibwo hakiboneka imirongo miremire kuri za bisi
ubwo rero dukorana na za companies ziriya ziri kuri iriya mirongo itandukanye y'umujyi wa Kigali twabwira tuti nyabuneka mwakongeye bisi nabo bati ariko bisi turazongera hakagera amasaha abakiriya bakabura tukazongera tukabatwara mu gihe cyangwa igitondo na nimugoroba ariko mu masaha yo hagati tugahomba cyangwa imihanda yanyu mito ubwo barabwira ubuyobozi idutera ambutayaje igatuma tutagera kuri wa muturage uri kwa rando ku gihe tugasanga habayeho umurongo munini twarabirebye rero dufatanyije n'abafatanyabikorwa rura igenzura ministeri y'ibikorwa remezo ireba iby'imihanda umujyi wa Kigali ushinzwe kumenya ko abaturage b'umujyi wa Kigali bagenda neza dusanga hakeneye inyigo kugira ngo tujye tuvuga iyo tubibaze neza tukabara abagenda mu gitondo ku kazi abataha nimugoroba abajyamo abafata za bisi mu masaha yo hagati turumva dukeneye companies eshanu cyangwa eshatu cyangwa ebyiri zikorera mu mujyi wa Kigali zifite ibinyabiziga biteye bite bifite capacity imeze ite bikora mu buhe buryo iyo nyigo rero iriho irakorwa ari nacyo gituma twifuzaga ngo abanyakigali batwihanganire bitavuze ko amakosa ari bukomeze ubu ngubu icyo dukora ikintu cya inspection kugira ngo iyo mirongo nibi navutse idahaba ngo irari ijoro buke ariko iyo yavutse umurongo hari team ya inspection iza ikareba hari umurongo igashakisha bisi ziza zigatwara abantu ariko ntabwo turajya mu biganiro noneho dufite amakuru ahagije n'abariya banyiri za companies ngo tubabwire ngo kugira ngo utware abantu neza turagusaba ko wuzuza rimwe kabiri gatatu ari byo bizagaragazwa n'iyo nyigo twizera ko muri uku kwezi kwa gatandatu izaba yabonetse noneho tukaganira hazaba n'isoko no gutanga isoko bushyashya bwa za companies zitwara abantu mu buryo bwa rusange ni isoko rindi rizatangwa hagendewe kubikenewe byizwe neza bizwi no ku makuru tuzaba twakusanyije muri iyo nyigo kijyanye no gushyiraho hari ibyo minisiteri y'ibikorwa remezo yavugaga ko hashyirwaho imihanda yihariye mu gihe runaka ko yanyurwamo ibyo byose biri muri iyo gahunda rwose birimo hariyo iyo nyigo ariko hano mu mujyi wa Kigali dufite inyigo nayo yenda kurangira ibizavamo bizanashyirwa no mu gishushanyo mbonera kivuguruwe aho imihanda duhereye no ku mihanda dufite tuzajya twerekana aho izo bisi zizagera zigira umwihariko wo kugenda mbere zonyine mu masaha runaka cyane cyane ariyo abagira abantu benshi mu gihe cy'umunsi izindi modoka zikaza kugenda ari uko izo bisi zivuye mu nzira inyigo igeze kure iriho irinjizwa mu ivugurura ry'igishushanyo mbonera hari interineti yagombaga kuba iri mu modoka ibyo nabyo ngira ngo bigomba biri muri iyo nyigo igomba gukorwa ku buryo kampani izatsinda isoko izaba yujuje n'ibyo birimo ku buryo nta kibazo kijyanye n'ibi abaturage bazongera kugaragaza interineti ariko n'ubu yakagombye kuba ikora aho bidakora twifuzaga kubimenyeshwa igomba kuba ifite ibyo byose hari ibyo ntiriwe navuga muzi ko hari abaturage binubira ziriya bisi bagenda bahagaze umubare wabo ibyo byose byo biri mu nyigo interinete ibyo intambwe twagezeho ntabwo tuzasubira inyuma interinete tap and go companies zifata linye ibyo ni ibintu biri aho tutazasubira inyuma ariho turiho turashaka kunoza izindi serivisi zagaragaraga ko zitari nziza ibyo birajyana n'ubucuruzi mu mujyi wa Kigali ni umujyi w'ubucuruzi nanone ubucuruzi bukorwa cyane mu gitondo kugeza nimugoroba amazu yubakwa y'ubucuruzi uyu munsi iyo ugeze mu mujyi wa Kigali mu masaha ya saa cyenda guhera nka saa yine kugeza nka saa kumi n'imwe cyane mu mujyi hagati n'utundi duce n'ahantu haba hashyushye ariko uhageze ku cyumweru mu masaha nk'ayo ukabona wagira ngo hari abantu babajyanye cyangwa se mu duce tumwe na tumwe nanone byagera saa mbiri ugasanga bakinze kubona hari abavuga bati kubona aho wiyogoshesha kubona ibiryo nubwo n'abantu bamwe n'abamusanga mu gihe u Rwanda ruri kwihuta kubera icyo tutarabona umujyi w'amasaha 24 iminsi irindwi kuri irindwi
impamvu tutarabona umujyi umeze gutyo byagira impamvu nyinshi reka nitangirireho wenda mvuge ngo sinzi ko wenda ari utwo duce bavuga hari aho wenda dushobora kuba tutarashyira ibikorwa remezo bihagije wenda nk'umuriro ku buryo hagaragara neza mu duce tumwe ariko ibyo ntabwo twifuzaga ko biba aba ari byo biba imbogamizi y'ubucuruzi kandi nizeye ko wenda afite icyo kibazo ari hake ikindi kugira ngo ubucuruzi bube hagomba kuba ugura n'ugurisha hari abacuruzi bigeze gukangurirwa gufungura amaduka yabo amasaha menshi cyane ariko mu byo batubwiraga bagategereza abagura abaguzi bakabagura basanga rero wenda abacuruzi bo bagerageje guhindura uburyo bakoraga ariko twe tubagurira ntitwahindutse turacyahaha ibintu byose dushaka muri ya masaha tuvuga na ya transport imeze nabi tukajya mu mabisi ntaboneke iki tugashaka guhaha mu masaha abiri cyangwa atatu ya mu gitondo aho kugira ngo tubyaze n'umusaruro amasaha y'inyuma y'akazi tuyabyaza umusaruro duhaha ibintu hirya no hino impamvu rero ziba impamvu nyinshi umujyi n'abanyamujyi nibahindura imyumvire bazabona ko wenda guhaha mu masaha yegeye y'inyuma ya saa kumi n'ebyiri aho kugira ngo bajye ku murongo wa bisi bategereje bisi bashobora gukoresha ayo masaha bagahaha za bisi zikaba ziboneka bakaza gukora nyuma ibyo abaguzi nibaboneka abagurisha bazaboneka abo bose nibahura bagasanga hari igikorwa remezo tutarahashyira bazadukoraho ubuvugizi tubibahe bifite rero impamvu nyinshi no guhinduka kw'imitekerereze n'imikorere y'abanyakigali uretse ko tubibakangurira cyane cyane dushaka ngo babyaze umusaruro uburyo buke buhari cyane cyane nk'icyo cya transport twavugaga bakoresha amasaha yose y'umunsi aho kugira ngo bibande ku masaha make kandi na bisi ziba zidahari bishobora no gutera ikibazo cyane icyo cya bisi abantu byo bigera abazi ko narenza saa yine isaha bitewe na linye runaka ngo imodoka yanyuma igenda sangahe ibyo bikajya iyo ugeze muri gare kujya mu ntara hari isaha ya nyuma nyine imodoka itwara abantu ugomba kurwana nayo kuki bitakwiyongera ngo bigere amasaha runaka yigiyeyo cyane ibyo ni bimwe muri mu byo ya nyigo izadufasha nibigaragara ko hari abantu amasaha agera saa yine rwose bakabura ababatwara harimo no kuvuga ngo abantu bakenera za bisi baba bangahe ku zihe rinye sangapi icyo ni kimwe kizaherwaho kugira ngo dushobore kuvugana na ba nyiri zino bisi ngo tubabwire ngo mukore amasaha menshi kurushaho mukore make mukore kuri izi rinye mwibande kuri izi rinye iyo niyo makuru tuzifashisha mu kuganira nabo mu gishushanyo mbonera kuba mwatubwiye amakuru y'uko kiri kuvugururwa hari ibiri kongerwamo n'ibiri kunozwa neza hari uduce twavuyemo nk'ibintu runaka tutaramenya ikihateganyirizwa hari hari gereza ya Nyarugenge se harateganywa gukorwa iki ahantu hegereye aho twita umujyi city center muzi ko hano hari ahakorerwa ubucuruzi ariko bimaze kugaragara ko abacuruzi cyangwa abakorerwa muri izi nzu z'ubucuruzi mu gutura batuye hirya cyane y'umujyi bikaba ari bimwe muri bya bibazo bijyanye na transport twavugaga aho bose baba bashaka kuva mu mujyi inyuma y'amasaha y'akazi bajya iyo batuye kure ahabaga gereza ya 1930 ya Nyarugenge ubu ngubu umushinga waho ntabwo turawubona neza ariko ni ahantu twifuza ko haba nubwo haba ubucuruzi bukaba buke ariko hakaba n'imiturire murabona za shik na mik ziri hariya abantu bahakorera bagituye kure cyane y'umujyi bakeneye ahantu h'imiturire kugira ngo batajya bajya kure bashobora kwambuka bakaba bagiye
babonye aho batura abatagize amahirwe wenda ngo babone imiturire I Nyamirambo cyangwa hano hafi buzima bw'umuturage w'I Kigali burahenda umunsi ku wundi nibintu abantu bavuga ariko bakagerageza kujyana nabyo ariko iyo ugiye kugutura inzu y'I Kigali nta biciro bibaho nyiri inzu ni ushyiraho igiciro bitewe ni sinzi ngo nuko abishaka cyangwa se bitewe nuko we abona bimeze bikajyana n'ibiciro ku masoko n'ubuzima muri rusange duhereye kuri icyo bigahita bizamura n'indi mibereho ubuzima bw'umujyi yego kubera ko ibyo bikorwa remezo biba byaje ariko uko umwaka uza ukunduza bikomeza kuzamuka byaba biterwa n'iki mukurikije wenda uko mubibona biraterwa n'ikibazo dufite hano mu mujyi wa Kigali twemera cyo kubona amazu aciriritse ngira ngo ni kimwe mu byo tutari twabonye amahirwe yo kuvugaho ariko tubifashijwemo na n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu iyo ni gahunda ihari aho nyakubahwa Perezida wa Repubulika na binyuze muri Minisiteri y'Ubukungu ndetse na Minisiteri y'Ibikorwa Remezo bashoboye gushaka amafaranga banyuza muri za banki zaba iz'ubucuruzi zaba iziterambere kugira ngo haboneke amazu aciriritse kugira ngo amazu aciriritse aboneke hari biterwa n'ibintu bibiri nuko abubaka babona amafaranga yo kubaka ku buryo bworoshye batagize ikiguzi cy'amafaranga kitari kinini cyane ikindi cya kabiri nuko haboneka ubutaka leta yatanga hubakwaho izo nzu kugira ngo igiciro cy'ubutaka kitaza kwiyongeraho igiciro cy'inyubako ngo usange inzu ziriho ziboneka ubu zihenze ari nako bimeze ibyo bintu bibiri rero bifitewe gahunda ikomeye ihari yo gukorana na za banki kugira ngo gukorana za banki na leta ikaba yabona ubutaka kugira ngo abantu batuye bashobore kubona ahantu ho gutura ku buryo buciriritse hariya ngeraho yewe na ba bandi turiho tuvuga ko tuzavana mu manegeka ntabwo tuzabavana mu manegeka ngo tubirukane bagomba kubona ahantu ho gutura haciriritse kugira ngo n'ubundi buzima nk'uko babivuze bufatireho budahenda umujyi wa Kigali bimwe mu byo wagiye ushyiraho cyane mu bwiza bwabyo no gutuma abantu baza ahantu n'inyuma y'inyubako y'umujyi wa Kigali ukoreramo Car Free Zone ni hamwe mu hantu hashyizweho abantu bashobora kuruhukira ariko hasa nk'aho habaye ahantu ho gucururiza tuhabona ibikorwa runaka by'imyidagaduro cyangwa n'ibindi by'ubucuruzi bwa nyabwo umushinga waho cyangwa gahunda yaho hari hafitiwe mbere se n'igihari cyangwa hari indi ihari yo kubiteza imbere neza umujyi wa Kigali umaze kugira abaturage bagera miliyoni imwe n'igice irengaho dukeye abo baturage nk'uko maze kubivuga bagomba kugira ahantu ho kuruhukira naho kwishimisha abo hantu ho kurukira no kwishimisha rero ntabwo hazaba muri Car Free Zone gusa dufite gahunda ndende yo kuhongera ngira ngo Car Free Zone ninatunganywa izaba gahunda ahantu ho kuruhukira aho kugurira akantu ho kuganirira ariko tuvuge wenda nk'ahantu ho kwishimisha h'abana ababyeyi n'abana baruhukira bakicara muri weekend bakaganira ho gukorera sport ntabwo hazaba muri Car Free Zone Car Free Zone ni igice kimwe muri henshi turiho dutekereza gutunganya kugira ngo abaturage b'umujyi wa Kigali bagire ahantu ho kuruhukira hatari mu ngo zabo ariko ahantu bashobora kugenda bakicara bakaruhukira bakafata akantu ko kunywa bakaganira na bagenzi babo gahunda rero ya Car Free Zone nayo ntabwo yasigaye inyuma ndetse umushinga waho ugitunganywa wagaragaye ko ari umushinga munini utwara amafaranga menshi kuko ntabwo byari kuba Car Free Zone gusa byari no gutunganya uburyo bwa transport n'ubw'imihanda ikikije Car Free Zone kugira ngo abantu bazabone uko bakomeza kugenda neza cyangwa
abantu baje muri car free zone babona ahantu ho gusiga imodoka zabo bitababera ikibazo dusanga rero ubiteranyije byose gutunganya car free zone kwa ubwayo no gutunganya iyo mihanda na za parking z'abantu bazaba bahaje bibaye amafaranga menshi ariko twaje gusanga dushobora guhamagarira abikorera abafatanya bikorwa bakagira bimwe muri icyo giciro kinini bafata niba ari ahantu ho kugurira utuntu two kunywa aho kwicara abantu bakaganirira ibyo ni ibintu umuntu wikorera ashobora gukora ku buryo bworoshye ahubwo bya bikorwa remezo biri butumwe ubwo rwiyemezamirimo ahaza bikaba ari byo dusigara dukora birasa rero nk'aho umushinga ubu twawugabanyijemo kabiri ndetse ubwo ruhare rwa leta rwo gukora ibikorwa remezo kugira ngo dushobore gukangurira rwiyemezamirimo kuza ibyo byo biriho birateganywa mu ngengo y'imari ubu turiho dutegura ya 2019-2020 noneho icyo gihe twaba dutunganya ibyacu none tukajya no muri gahunda yo guhamagarira ba rwiyemezamirimo bashaka guhashyira utwo dukorwa ibyo bikorwa by'ubucuruzi cyangwa byo kuruhuka no kucumbikira abantu bashaka kuganira cyangwa kugira ikintu cyo kunywa bafata tugasangira urwo ruhare rwo gushyira mu bikorwa umushinga wa Car Free Zone igikorwa cyiza cy'umujyi wa Kigali ufite Car Free Day na Car Free Zone igikorwa kimaze kugeza iki kuba tuyu mujyi wa Kigali kiriya gikorwa kimaze kugeza ku batuye umujyi wa Kigali ibintu bikuru bitatu ubu hasigaye hari ubwitabire bw'abantu barengaho gato 600,000 buri munsi wa Car Free Day iyo tuvuga ubwitabire ntitubara abariho abakoze siporo bakajyanda mu muhanda bagataha iwabo turavuga abagira hariya kuri Rwanda Revenue Authority ubwo rero umubare w'abakora sport wariyongereye muzi ko tubitangira muri 2016 byabaga rimwe mu kwezi ubisigaye biba kabiri mu kwezi ndetse no hagati muri ibyo byumweru bibiri bisigaye hasigaye hari abakora sport benshi mu mirenge no mu tugari iwabo urumva ikintu cyo gukora imyitozo ngororamubiri ni ikintu kimaze ubu kumenyekana sinavuga kuba kumenyekana kumva ko ari ngombwa ku baturage benshi b'umujyi wa Kigali ikindi cya kabiri nshima muri urwo rwego tubona twagezeho nuko Car Free Day yitabirwa n'ibyiciro byose abana abagore abato n'abakuru ubona bose babyitabira kandi bitakiri igitangaza ko hari umwana ko hari umugore mukuru ko hari umugore munini w'ibiro runaka uriho ukora sport iyo umuntu rero akora sport agira ubuzima bwiza hari indwara nyinshi arwanya agira n'ibitekerezo bizima icya kabiri maze kugerwaho buriya muri Car Free Day dupima n'indwara zitandura ibimenyetso by'indwara zitandura diabete umuvuduko w'amaraso buriya buri munsi wa Car Free Day tugira nibura abantu 300 bipimisha bakipimisha ibiro bakipimisha umuvuduko w'amaraso bakipimisha ibipimo by'isukari ariko basigaye bapimwa n'amaso n'amenyo abo rero ibyo bikwereka iki bikwereka ko umuturage w'umujyi wa Kigali asigaye yitaho kumenya ubuzima bwe ubwo buzima buhagaze akagenda akipimisha yabona afite ibipimo bibi bakamubwira ati genda urebe muganga ukoresha ibipimo byose usanga yewe hari umuntu uzinduka agakora siporo ariko ubona agambiriye kuza kwipimisha byerekana ko umunyarwanda atakirangariye wenda amafaranga akorera n'ibyo yirirwamo ariko yifuza ko abaho ubuzima bwiza kandi akabaho n'ubuzima burambye icya gatatu byitwa Car Free Day Car Free Day ni umunsi hari ibice by'imihanda mu masaha runaka amamodoka ibinyabiziga bikoresha moteri biba bidakora abantu ntibakabibone ko twahagaritse amamodoka gusa ariko ni uburyo bwo kugira ngo umwuka abantu bahumeka ube umwuka mwiza cyane cyane ko baba bariho bakora siporo buriya n'abatayikoze cyangwa n'abatari aho hafi kubera ko haba umwe agace kaba katakoresheje amamodoka umwuka mwiza ubageraho iza myuka mibi iva mu mamodoka iragabanuka muri ayo masaha icyo tutarashobora gukora kuri Car Free Day ni ugushyira ibipimo bifatika kuri ibyo byiza tuvuga niba mu mibare tuvuga niba abantu 600,000 bakora siporo siporo ikaba ituma ubuzima buba bwiza utarwara impact yabaye iyihe ni abantu haza bangahe hagaruka bangahe ku buzima bwabo hahindutse iki
ibyo ni imibare myiza twamenye kimwe n'abipimisha kubera kwipimisha washoboye kwirinda iki indwara ku buhe icyo nacyo turagikeneye nk'umubare kugira ngo tumenye aho icyo car free day imaze kutugera kuzaho mu bintu bibarika niba twahagaritse imodoka umwuka ukaba mwiza ubu ba mwiza mu ruhe rugero ibyo nabyo ni ibintu dukeneye kugera mu minsi itaha tumva tuzajya gushyiraho imibare Umujyi wa Kigali ni munini n'iterambere ryawo ni rinini cyane nk'aba nk'umujyi nyine munini ariko ntabwo nareka nanone kubaza kuri gahunda ihari mu kuvugurura gare ya Nyabugogo migari buyabaye mpuzamahanga modoka zijya no mu bindi bihugu zihahurira ariko iracyacucitse iracyari ahantu iruhande hari kuvugururwa imihanda ese hari gahunda gute muri ya mavugururwa ari gukora niki muri guteganya iya gare natwe turakomeza kuyibona nka gare mpuzamahanga kandi turashaka kwiba gare iri ku rwego rwo kuba irembo ku irembo ry'umujyi wa Kigali uva mu majyepfo no mu majyaruguru hanyuma tukagira na gare ijyanye na biriya bikorwa remezo bindi turiho twubaka ku mpande zaho ibyo rero turiho turabiteganya mu byiciro bibiri buriya umushinga nk'uwo biba byiza ko ubanza ukawubona mu gishushanyo uko ugomba kumera twese ari jye ari n'abandi bantu bareberera umujyi wa Kigali ndetse n'abahatuye hari icyo bifuza ko gare ya Nyabugogo yabo wari umaze kuvuga ngo ikaba gahura abantu bisanzura nticucike icyo ni kimwe ariko tukavuga ngo yagira ishusho imeze ite gare ya mbere muri East Africa cyangwa muri Afrika undi akaza ati gare yakira imodoka z'i Bugande no muri Kenya muri Tanzania ariko ikanakira ni imodoka zo muri Kigali ariko ni imodoka zijya ibyo ni ibintu byose abantu bariho bareba ikaba na gare nanone ibamo ubucuruzi kubera ko abo bantu bahagendera bashobora kugira ikintu bakenera kugura turiho turakora rero ku nyigo y'igishushanyo uko iyo gare abantu bifuza yazi imeze noneho icyo gishushanyo nikimara kurangira tucyumvikanaho neza buri muntu akibonamwo yaba umunyakigali w'umuyobozi n'uwuhagenderera noneho tukajya mu cyiciro cyo kubibaka ibyo twavugaga ni feasibility study irimo na design ubundi rero hakajya mu kugishyira mu bikorwa gahunda rero bishoboka ko yanakwimurirwa ahandi kugira ngo yagurwe wenda cyangwa ishyirwa mu bikorwa wenda ntabwo turaryiga mu gihe cyo kubibaka uko bizagenda ariko gahunda yo kuyivugurura irahari nk'uko hari ivugurura ry'ibikorwa remezo biri hariya hafi turi gusoza ariko mu buzima bwanyu busanzwe umuntu yumva meya w'umujyi ariko ni nka mbere y'uko muyobora umujyi wa Kigali ni ibintu mwumvaga kuva kera mwazakora mu gihe cyabanje kuvuga ko natekerezaga kuba umuyobozi inzozi zo kuba meya w'umujyi wa Kigali ndumva ntarazigize cyane ariko inzozi zo kugira icyo marira igihugu cyanjye n'abaturage bagituyezo narazihoranye ntabwo gusa natekerezaga ngo ni mu buhe buryo ariko icyo navuga ni uko mbaye umuyobozi w'umujyi wa Kigali numvise ari kimwe mu gisubizo cy'inzozi nabaga mfite yego iyo mutari mu kazi mu minsi y'ikiruhuko cyangwa impera z'icyumweru muruhuka mute yego meya w'umujyi wa Kigali sinzi niba aruhuka agira amasaha y'akazi cyangwa nyuma y'amasaha y'akazi cyangwa muri weekend kubera ko umujyi wa Kigali ukenera guhora uwureberera buri gihe ariko mu gihe cyakonje aho numva nshaka nabonye akanya ko kuruhuka nishimira kuba ndi kumwe n'umuryango hanyuma ikindi nkunda gukorana n'umuryango wanjye ni ugutembera byaba gusura abandi bantu bo mu muryango mugari ariko nanone no kujya hanze ya Kigali umuntu akishimira ibyiza by'u Rwanda ndavuga muri ahantu hari ha tourism haba mu majyaruguru mu Birunga haba muri parike y'Akagera yewe no muri Nyungwe nkunda gutemberana n'umuryango murakoze cyane turabashimiye yego ndetse niba hari nk'ubutumwa abanyamujyi b'i Kigali bakurikiye icyo bagomba kumenya ni iki mu kugira ngo mufatanye mu iterambere ry'umujyi
Yego abanyamujyi icyo bagomba kumenya baranakizi umujyi wa Kigali twifuza ko uba umujyi uri ku isonga muri Afurika ndetse no ku isi mu buryo bw'isuku no mu buryo bw'umutekano kuko dukeka ko ibyo byombi ariyo shingiro bya bindi byose twaganiraga byerekeranye n'iterambere ry'umujyi isuku ntabwo ari isuku y'imihanda cyangwa isuku y'ubusitani ni isuku ku mubiri isuku aho dutuye isuku aho dukorera isuku aho tugendera isuku mbega tukaba umuturage umuturage wa Kigali akaba umuturage ufite isuku mu mpande zose ubwo sineriwe mvuga no mu isuku mu byakora cya kabiri ni umutekano umutekano bwa bucuruzi bwa urujya n'uruza kugenda mu mihanda gusura gare abantu baza kutureba bava muri Kenya batuzanira imari runaka bigomba gushingira ku mutekano umutekano nawo ni mugari umutekano ugomba kuwugira wowe nk'umunyakigali umutekano ukawugira aho utuye umutekano ukawuha mugenzi wawe naho ugenderera hose hakaba umutekano umutekano rero ni umutekano uzira ubujura umutekano uzira ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge bitera indi myitwarire mibi tujya twumva hano mu mujyi wa Kigali ariko tutifuza ku banyakigali murakoze cyane murakoze yego ni mu kiganiro rero the interview ikiganiro tuvuye kuganira na meya w'umujyi wa Kigali wa kazina Marie Chantal mwumvise byinshi ku bijyanye n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali gahunda zihari mu kuvugurura imibereho y'abatuye i Kigali kugira ngo babe abaturage batuye mu mujyi usukuye bafite umutekano kandi bagerwaho n'ibikorwa remezo byose bikenewe nitwa Mahoro Claudine ndabashimiye ko mwakurikiye iki kiganiro murakomeza kandi kunogerwa na gahunda za TV10